bene data twari dufite yariko twari tumaranye imyaka ibiri mu rugo iwacu twarasenze twaratanze amaturo twaragiye ku musozi ariko iriya ndirimbo iridura yariko muri 2022 mu kwezi kwa kane twagiye kuri ambasade na bishop gusaba visa tugezeyo baritwima kandi bishop yaramaze visa z'imyaka 2022 inshure z'imyaka 10 inshure ebyiri ubwo ni imyaka 20 agenda agaruka naje visa ya mbere nyayibonye muri 2012 yarangiye muri 2022 mu kwa gatanu hanyuma mu buryo utosobanura usivye gusa Imana ya Isirayeli yoza igahagararana nawe ikakuridurira Yeriko ije gufunga imiryango none ngirirwa amahirwe mwumva ukuntu Imana izitabara Imana si umuntu ngo ibeshe yakishye ngo agende nyumva yandirimbira agarutse umutima wamumbwira ngo ucurange iyi ndirimbo kuva isaha sohotse kugeza guterefonye avuye muri ambasade yarayicuranze bene data kuva saa moya yanterefonye saa yine n'igice arambwira ngo visa barayimpaye imyaka 10 haleluya wowe ntiwabyumva njyewe ndabyumva yariko nakubonye uriduka wese yireberamo konfi ndebera muri ruka igice cya mbere umurongo wa 38 unzamurire mikorofone ijwi ryanje ntabwo rimeze neza ndabasaba injiri bora kugira ngo itambuke jyewe uyu munsi nyawisi w'amashimwe hashize nk'ibyumweru bibiri nimba atari bitatu mbivuze ko nzosaba umunsi wo gushima ndavuga ijambo umwanya muto shima Imana umwanya muto hanyuma dusengera ibyifuzo uyu munsi igihe niko nyawuhawe dusengera ibyifuzo kugira ngo ijuru tuzahemberwa turacariga hano ku isi Imana itugirire neza ngahwe konfi ruka igice cya mbere umurongo wa 37 haravuga ngo yego kuko ari nta jambo imana kuko ari nta jambo imana ivuga ngo rihere amen haleluya ndiyo kuko ari nta jambo imana igivuga aho ngo rihere harimo na zangororano yatubwiye haleluya amen haleluya amen kuko ari nta jambo imana yaremye ijuru n'isi ishobora kuvuga ngo rihere ntibishoboka ndiyo byakozwe n'intumwa igice cya 10 umurongo wa mbere ugeze ku wa kane muraba mwitegura indirimbo nyababwiye ninjye watumiye injiri bora tumira dawudi tumira n'aba bashumba bose mu mwanya bampaye turakorana nabo kandi ndabizi ko biza kugenda neza haleluya ibyakozwe n'intumwa 10 umurongo wa mbere ugeze ku wa kane haravuga ngo hariho umuntu w'i Kayisariya witwaga Koronelio yari umutware utwara umutwe w'abasirikare wo mu ngabo zitwa Italiana yari umunyedini ariko akubaha Imana n'abo mu rugo rwe bose mbega umugisha w'uwo muryango wagiriraga abantu ubuntu bwinshi agasenga Imana
ubudasiba abona kumugaragaro mwiyerekwa marayika w'Imana yinjiyiwe abona kumugaragaro marayika w'Imana yinjiyiwe ko mu isaha ya 9 y'umunsi isaha ya 9 aramuhamagara ati Cornelio aramubaza ngo Cornelio we aramutumbira aramutinya aramutinya kubera kuko yumvishije ijwi ridasanzwe aramubaza ati aramubaza niki mwami niki mwami waje aramusubiza ati aramusubiza gusenga kwawe n'ubuntu bwawe gusenga kwawe n'ubuntu bwawe aho hantu ariho musigara gusenga kwawe please ubuntu bwawe yazamukiye kuba zazamuse ngo bimara bikora monima imbere y'Imana gusenga please ubuntu zazamuse kuba urwibutsa imbere y'Imana yakuba urwibutsa imbere y'Imana kugira ngo byibutse Imana ya mirimo yarimo atubwira ibikuri mu gukora bishobora gukora ku mutima w'Imana bigatuma Imana hari ikikora mu buzima bwawe haleluya mumbabarire iyi microphone igume hamwe ego ongerusemo ku murongo wa kane ego aramutumbira aramutumbira aramutinya aramubwira ati aramubwira ati niki mwami we aramusubiza ati yo aramusubiza gusenga kwawe n'ubuntu bwawe gusenga kwawe no please ubuntu ntabwo ari amasengesho atagira imirimo ntabwo ari ukuza ngo baguterere intebe bagukoropere bategure ibiseke bategure zino ndabo bashireho podiumu bashire aya matapi uwe wuzuza ubyine gusa ni ugusenga please imirimo yego byagize gute byazamukiye kuba urwibutsa imbere zazamutse kuba urwibutsa imbere y'Imana ndiyo amen haleluya amen turirimbe yandirimbo hanyuma nkomeze n'ijambo ubwo umutekereze kucimana kucyaba urwibutsa imbere y'Imana urimo kuyikorera muri iki gihe yereko hanyuma nkomeze dusengere ibyifuzo by'abantu Duka
yitwa Yeriko Yeriko uraridutse uraridutse Yeriko nona ha ha uraridutse uraridutse Yeriko yubugumba uraridutse Yego Nubwuru mbaraye cyane cyo kubona uri duka Yego Yeriko we cyo kubona uri duka Nubwo teye ubwoba cyo kubona uri duka Yeriko Yeriko we cyo kubona uri duka Nubwuru mbaraye cyo kubona uri duka Yeriko Yeriko we cyo kubona uri duka Samwe cyari hari kuko ari ntazambo Imana ivuga ngo rihere Ese bundi mu zumweru mu cumweru gishize ibyumweru bibiri ntibirashira Nyagiye muri supermarket hano yitwa Marine Ngiye kugura umugati Ngeze aho bishurira Ndi gutanga amafaranga ngo bangarurire Umuntu uri kuri kese aririmbye indirimbo aravuga ngo Yeriko Yeriko we zakubona uriduka ndimo kwishura mpita nyumva iyo ndirimbo yamize itibuka mu mutima wanje iramanuka iranyuzura ntazi ngo ni bande bayiririmbye soke mpita njya kuri YouTube harakabaho YouTube yaje hari ge tujya turwanya iterambere ariko hari byiza ryarizana ego kitugashake kuba mu ijuru turi mwisi ijuru turi korera turi hano kwisi ayiririmbye kandi yari tekereza umwanya wo kwishura umugati wari muto cyane ariko nyumva yuzuye amaranga mutima yuzuye ubugingo bwaje njya kwisacinga ndayibona sanga niya injiri bora Bene data twari dufite Yeriko twari tumaranye imyaka ibiri mu rugo iwacu twarasenze twaratanze amaturo twaragiye ku musozi ariko iriya ndirimbo iridura Yeriko Haleluya muri 2022 ukwezi kwa kane twagiye kuri ambassade na bishop gusaba visa tugezeye baritwime kandi bishop yaramaze visa z'imyaka 2022 inshure z'imyaka 10 inshure ebyiri ubwo ni imyaka 20 agenda agaruka naje visa ya mbere nyayibonye muri 2012 yarangiye muri 2022 mu kwa gatanu hanyuma mu buryo utosobanura usivye gusimana ya Isiraheli yozi gahagararana nawe ikakuridurira Yeriko ije gufunga imiryango none ngirirwa amahirwe mwumva ukunda Imana izitabara Imana si umuntu ngo ibeshe yego kandi kuko ari nta jambo Imana yavuze ngo rihere jewe nyori ivuga rigahera ariko iyo ntigivuga ngo rihere ijya yemera ko ba Yosefu baja muri gereza ikemera ko ba Yosefu bariho amasezerano baja kwande kwa Potifa bakababeshera bikabahama bigakunda izivyemera iriya batubwizo tugororera kandi mwumva ukunda Imana itagira amaranga mutima
yari afite igiterane hari kuwa kabiri ndabyibuka afite igiterane cy'abayumbe bamutegereje muri Amerika agomba kugenda nimugoroba igiterane gitangira kuwa gatanu iyi Imana yaduhamagaye hanyuma iriya ndirimbo ngo nyumve Imana zose nyumva icyo hari nka saa mbiri za nijoro afite appointment ya saa tatu n'igice yavuye muri abantu b'Imana ariko gripe yankoshe yanjanyijwe tujya tunanirwa kuzinduka mu rusengero tukananirwa kuzinduka gukorera Imana ariko iyo ari ukuzinduka muri appointment yo kwa muganga umubiri kumereye nabi uzu uzinduka kare ugatanguranwa ugafata nimero ya mbere iyo ari kuri ambasade kandi rimwe na rimwe uzugereyo bakaguhakanira ugasohoka ubabaye samo yari yagiye ngo agende nyumva yandirimbira garutse umutima wamumbwira ngo ucuranga iyi ndirimbo kuva isaha sohotse kugeza guterefonye avuye muri ambasade yarayicuranze bene data kuva saa moya yanterefonye saa yine n'igice arambwira ngo visa barayimpaye imyaka icumi njyewe ndabyumva yariko nakubonye uriduka ngo nubwo urumbaraye nzakubona uriduka Imana yariduye yariko iki kwereka ko byari bikomeye yayifashe kuwa kabiri kuwa gatatu yurira indege aragenda iyo Mana ndimo ikomera amashe kuko ari nta jambo Imana ishobora kukubwira ngo rihere niko yarimbwiye niko yaritubwiye ntiryahera rimwe na rimwe hari igihe Imana ijya idutoreza mu bigeragezo kandi ibyo bigeragezo iyo uri kuri iryo shuri buri wese aza kwita izina ashaka buri wese aguha izina ashaka mwene data niwe uzutubwira ngo iyo uri umushomeri bazaza kwita iki waba ingumba bakakwita iki ariko ntibaba bazi ibanga ufitanye n'Imana haleluya haleluya ndashimira abaririmbyi mujya muhimba indirimbo mutazi ngo izokora mu buhe buryo bene data narasenze iyo myaka ibiri yose ndasenga pe n'imbaraga zanje zose ariko nyumva iriya ndirimbo kwizera kurazamuka kuja muri dimasiyo yo hejuru mbona igisubizo Imana izabashigikira injiri bora nimuja gusohora iyindi ndirimbo muzambwira nzabashigikira ni ubutumwa nyibukije Imana Bishop wenyine yashizemo purafo urusengero rwa pasiteri rwa magana ni urwa Zion ntabwo ari urwa Foursquare mbwira Imana ngo Mana uribuka ya mafaranga twakuye kuri konte twabuze nuko twishurira abana ariko tukaja gushiramo purafo mu rusengero rw'ahandi imirimo ndongera ndayibwira ngo Mana uribuka urusengero rwa Rusizi aho twahereye naho tugejeje ibuka haleluya ujye ukora neza ujye ukora imirimo myiza mu muryango dufite abatishoboye nta na rimwe Imana yigeze ntuma mu muryango wacu ariko yantumaga mu miryango y'abandi batishoboye naje nyaja kuyibutsa nkayibwira ngo uyibuka ibyo nyigomwe ndayibwira ngo Mana uribuka umwana wa Ndamayizi akeneye ibihumbi bibiri by'amadolari saha si muri aya mavuta uribuka Karegeya akeneye kamera tukagura kamera tugafata n'abajya kuyesitara n'ibindi byose bikenewe none Mana iriya mirimo dukora wo kwemera ko Satani aza agafunga irembo ntibishoboka
imana si umuntu ngo ibeshe. Aba bashumba reka mpere kuri pasiteri hano, ndagusaba ngo uhaguruke na pasiteri Aloyz na Alexi na Ndabaramiye muhaguruke. Uriya bene data na pasiteri Ruturwa, nuja mu kigeragezo uzirinde kuja gushaka abagusengera, muzumve uzabyirinde kuja gushaka abantu ngo bagusengere, ahubwo uzofuka musenge Imana izokuzanira bukeneye ko bafatanya nawe mu masengesho. Murabyumvishije? Nugera ahantu hakomeye ubona byibanye umutima wawe, ntukirukankire kuja gushaka abubwira ngo nimunsengere, ahubwo umutima wawe uzawupfukamishe kugeza igihe Imana yonyine izobona ko amasengesho yawe akeneye izindi mbaraga ikabakuzanira. Aba bagabo n'abashumba buri wese yampamagaraga ku giti cye akambwira kuva ku cya mbere kugeza ku cya nyuma atazi ikibazo mfite. Reka mpere kuri uyu mushumba. Hashize imyaka nk'umunani njya mbibabwira kenshi, yarwaye ikibyimba banyandikira kubagwa njya mu bitaro bine byose ndi gushaka kugira ngo ndebe ko kuko bose bavuga ko mfite ikibyimba barabikonfirima. Duhura n'uyu mupapa imyaka 12 irashize, duhuye arambwira ngo ufite ikibyimba mu nda kandi ni kukuri, ariko Imana irambwiye ngo iragukijije ikimenyetso nguhaye, nyuma y'umwaka urabukikiye umwana w'umuhungu kandi ntuzamubyarira mu Rwanda, uzamubyarira muri Amerika. Niko byagenze, imyaka 8 irashize, umunani irashize. Icya kabiri nza mbabwira, umwana wacu yaravunitse, igufwa riravunika bamwandikira kubagwa, Imana iramwohereza yadusanze hano muri biro, aratubwira ngo umwuka arambwiye ngo abadayimoni baze batera uyu mwana aragwa ivu, igufwa riravunika, ariko marayika araje araryunze ntabwo abagwa. Twageze kwa muganga turongera turako, ndababwira imirimo y'Imana, yarababwiye ngo uyu munsi ni uw'amashimwe. Ubwa gatatu arongera araza, wowe jya utegereza kuko ari nta jambo Imana ivuga ngo rihere, niko n'ibyawe bitazahera izabikora. Aratubwira ngo ni ukuri kw'Imana nzasenga, nimba nkiri umuhanuzi ndabarahiriye muzabona visa za Amerika. Sawa. Ejo bundi nja mu ivugabutumwa kwa Bishop hano, turi kumwe na Konfi na Ruhanga na Mama Denise yararaho nyamubonye, mvuga ubutumwa turasoza aja kutwakira muri biro ye aduha ji, turimo kunywa ji tuvyibuka Konfi ahita avuga ngo Imana irambwiye hari abantu Satani yazingiye visa za Amerika, ntabwo yavuze ikindi gihugu, za Amerika twari bane, ariko umwuka arambwiye ngo uyu mwaka utararangira murazibonye bitamusubiza vuba, kubera kuko ntashakaga ko iyo dosize, ndamubwira ngo visa yanjye yarangiye mu kwa gatanu, ubwo nije uzaja kwa playinga bakayimpa, niko nyamushubije kugira ngo nzimize icyo kiganiro. Ariko dutahe mbibwira Bishop, ndamubwira ni wari uzi ko Imana ikivuga tuyitegereze, mu kwezi kwa mbere umwana wacu wa gatatu yanterefonye waba ari saa kenda za nijoro arambwira ngo mama zuka wandike ibyo nkubwira, habonetse iki mwana waje,
ngo umuntu araje aranyica azarambwira ngo ufate pasiporo yawe ni ya papa uzisengere numara kuzisengera umwuka arambwiye ngo mu kwezi kwa gatanu muzoza muri graduation yacu graduation yabo izaba kuri 24 bishop niyari ku wa mbere bampaye visa y'imyaka 10 korera rimwe na rimwe ijya yemera kunyura mu biko ibituma ukura ariko byatumye nkura mu kwizera ariko nyakunze imana kimukaza mwanga ibigeragezo uzi ko n'abana bawe baguhanurira ukumva usubijwe mu imbaraga aratubwira ngo nukuri kandi yabimbwiye arimo kurira umwana w'imyaka 18 arambwira ngo nukuri ngo umwuka arambwiye ngo mu kwa gatanu muzaza muri graduation hari mu kwa mbere ikibatangaza kibereka ko byari byaradushizemo yahise akora vuba aja gusaba invitation arayohereza ukwa mbere kurashira ukwa kabiri ukwa gatatu ukwa kane papa watarapurayinga ngo asabe kuja gukorera visa noneho ndamubaza mu kwa kane ese warabisoje baguhaye rendezvous ya ryari agakomeza mbesha kubera kukwerera acitse intege abona ko bitagisho bose ibitadushobokera bijya bishobokera imana mu kwa kane arambwira ngo kubera kukomeza kumpushinga reka nyapurayinga yapurayinga mu kwa kane baduha mu kwa munani murumva iyo apointment yo bigishobose ndamubwira ngo imana nimba yaravuze ngo mu kwa gatanu kandi gakoresha umwana bizaba baduha mu kwa munani nyuma y'ibyumweru nkabingahe ababonye itariki 24 z'ukwa kane njye mba mbonye 30 ntimwumva ko kwa gatanu gushoboka 24 ngo agende yarasa bamwakiriye nk'umwami visa imyaka 10 30 ndagenda jenyine ngo ngereyo mana we banyakira neza ariko uze wasohotse hariya bagusubije pasiporo uze uvuga ati se ubu aha hantu ni ke kibazo nyahagiriye imyaka 10 barayimba ndavuga ngo imana dukorera umushumba yabimbwiye hashize amezi 2 muzaruturwa niwe muntu muri uru Rwanda no hanze y'u Rwanda nyabwiye ico kibazo kikera ngo batwimye visa duhita dutangizanya amasengesho kuva ico gihe kugeze ejo bundi kuwa mbere tuzifashe mu ntoki uri intwari hanyuma umushumba wanjye Aloyzi yabivuze ngo yari amaze igihe kuwa gatatu bucya bishop akora interview kuwa kane yanyohereje rekodi ndayifite arambwira ngo hari umuryango warukinze imbere yanyu satani yari yarakinze ariko ndakurahiriye umwuka arambwe kandi yarambwiye ngo ari mu masengesho ndi mu masengesho ahantu umwuka arambwiye ngo itariki 28 zitaragera muraba mwabonye igisubizo twakibonye 24 haracyari abakozi b'imana hanyuma uriya musore wacu yabimbwiye ari 2 yambwiye icy'inyubako arongera arambwira ngo imana irambwiye ingendo zanyu zari zarafunze imana irazifunguye kandi byose byabaye muri ibi byumweru 2 bikurikirana bashumba imana yakoresheje mu rugendo rw'imyaka uyu twamaranye imyaka 2 muzeruturwa twamaranye imyaka 2 aba baje muri ibi byumwe amezi 2 mu byumweru byanyuma hamwe na injiri bora mwakomeje umutima wanje kuko ari nta jambo imana igivuga ngo rihere niko n'ibyawe yakubwiye bitarahambuka bigifunze bihambuka mu izina rya Yesu
umwuka yarambwiye ngo kubera ibyawe byahambutse ubwire umutwara abandi bagifite ibyabo bihambiri we njyewe byari byo we ufite ibindi njyewe ntazi bihambuke muri uyu mugoroba mu izina rya Yesu yarababwiye ngo ndavuga ubuhamya nimara mbatambutse muze dusengera bera hari gesa ntimuzi ko Danieli yasenze hanyuma amasengesho akaza agafatirwa hari ibisubizo bikaza nibyacu bizabifatwa birafatwa ndababwira ngo muze duhamagara Imana ya Isirayeli itabara ubwoko bwayo Satani numuriganya nabonye ukuboko kw'Imana kubera imirimo Imana yakoze yari iremereye umutima mubare si 230 umuntu ajya yaplayinga hariya muyabare mu inshuro niba ari zine ni menshi umutima warambwiye ngo tuge kubaka hariya tuzotanga ituro ku nyubako rya miliyoni umuryango wacu hanyuma aba bakozi b'Imana yabageneye ituro ryo kubashimira umuntu nazoza gusengera bikanyuramo ntukaze umukurikiza amagambo ngo umubwire ngo wewe ntuzi utanga umugisha wowe tanga ituro muha ituro umugisha wugusabire buriya kuba uri ku mavu ugasenga utahamagaye umuntu ngo umuhe icyifuzo cyawe ijuru niba ryamutunze inkoni hanyuma akakubera umugisha nawe mubera umugisha bakozi b'Imana mutambuke mbaheze ituro nyabageneye hanyuma dusengera abera kandi ukunda soje dusengera abera kugira ngo Imana ibagirire neza mureke mbaho ubuhamya kuwa mbere turi ku karago nyabahaye ubwo buhamya none yari imvuye no kuyifata nyifite hariya niho twari turi mbaho ubuhamya ndabibabwira hari umumama ufite interview mu gitondo twari kumwe na mama Ange arambwira ngo ukiri muri ayo mavuta maze kuja kuri ambasade banyima visa none ejo fite appointment saa saba n'igice tugende usengera ayo mavuta amanuke twagiye muri biro barayimuhaye ndumuhado numudamu we barayimuhaye kuwa kabiri uzubyizera ureke kubyizera Imana irakora kandi ikorana n'abizeye haleluya imirimo izikora amasengesho agakora amasengesho y'abandi akagukorera tutarasenga ngiye gusoza ugume mu bashakire mikoro kugira ngo dusengera bera ndanezerewe kabisa Imana irakora konfi wadusomeye muri Mariko igice cya kabiri umurongo wa kabiri ugume wegeranye ibibazo byawe byananiranye Mariko kabiri umurongo wa kabiri benshi bateraniraho buzura inzu barengana mu muryango ngo barengana mu muryango baruzura nuko ababwira ijambo ry'Imana uwo ni Yesu wari aho ngaho haza abantu bane bahetse ikirema kitabasha kwiterura ariko babuze uko bakira babuze inzira babuze uko bakigeza kuri Yesu abantu bari benshi nta nzira basambura hejuru y'inzu bigira inama baravuga ngo reka dusenye inzu nyirayo natwishuza ubuzima bw'umuntu bugaruke twishura aya mabati ariko ubuzima bw'uyu bugaruke neza batungana naho Yesu ari wowe ikibazo cyawe gicomeke mu maraso ya Yesu bamaze kuwapfumura bamumanuramo ingobyi neza ingobyi bayimanurira mu birenge bya Yesu Yesu abonye kwizera kw'abagabo bane apana cya kirema abwira ikirema ati abwira cya kirema mwana wanje ibyaha byawe urabibabariwe icya mbere ibyaha byawe urabibabariwe
imana izihera ku mutima ku bugingo batubwiye buzagororerwa ehe okome ugeze ku 12 ariko hariho abanditsi bamwe hariho abanditsi banajuwa n'ubu barimo bavuga ngo se buri akarashimira visa tuzi ntubizi bari bahara abanditsi nabo barimo basokora ibyo Yesu arimo akorera mu materaniro ehe bari bicaye mu materaniro Yesu arimo akorera mu ibyo bitangaza biburanye mu mitima yabo barimo biburanye mu mitima yabo niki gitumye yigerezaho ashoboye kubabarira ibyaha arigereranyije na juwa ninde wundi atari imana yobabarira ibyaha uwo mwanya Yesu amenya mu mitima amenya nuko Yesu amenya mu mutima we uwo mwanya Yesu ahita amenya mu mitima yabo ibirimo bisakurizamo icyomba ngo menye ibirimo bisakuriza mu mitima yanjye ariko ni byiza barimo bariburanya mu mitima yabo arabaza kubera iki murimo mwiburanya kandi ubugingo bw'umuntu bugarutse muri iyo mitima yanyu ni ikihe cyoroshe kukibwira ngo ibyaha byawe urabibabariwe cyangwa ari ukukibwira ngo haguruka wikorere iyo ngobyi yaje ikwikoreye wowe utaha uyikoreye ariko nimumenya yuko umwana w'umuntu afite ubutwari nimumenya yuko imana turimo kubabwira ifite ubutware muri iyi si bwo kubabarira abantu bose ibyaha nuko abwira icyo kirema ati abwira icyo kirema ati ndagutegetse mu izina rya Yesu waguruka ikorere iyo ngobyi yawe utahe arazuka yikorere ngobyi ye arazuka uwo mwanya aba muzima uwo mwanya asohokera imbere yabo yinjira yasohokeye hejuru ariko amaze gukira bamuhaye inzira asohokera mu nzira nyabagendwa nuko bose baratangara bifata ku matama bahimbaza imana baravuga nta gitangaza imana yokora kitoyihesha icyubahiro ntacyo baravuga ati bene ibi ntabwo twigeze kubibona baravuga ngo ibyo ntabwo twigeze haleluya iby'imana igukorera n'ibyo yankoreye simbe kubona visa yabitubwiye n'abasambana baza bazibona ariko twebwe tuzibona tugiye mu ivugabutumwa nta mpamvu yo kugira ngo abaje mu ivugabutumwa bazibure abaje gusambana aribo bazibona oya ni uburiganya bwa satani ntukajya wemera iby'imana yakoreye uyu musore byose byari byo kugira ngo izina ryayo rihabwe icyubahiro uyu muntu yari ikirema nta byiringiro yari afite nta no kwizera yari afite ariko kwizera kw'abagabo bane bamwizereye ni nako nyabwiye uriya mubyeyi yarandahiriye ngo ni ukuri ubushize bayinyima nibwo nyari mfite impamvu ifatika ubu nyineho n'impamvu n'uri kuntumira dufitanye amasano ya kure ntibashobora kuyimba ndamubwira ngo wowe kwizera kwawe kurambike ugendere ku kwanje ukwanje kwayimpesheje kuguhesha iyawe kwizera kw'aba bagabo bane niko kwatumye kino kirema gihaguruka kwizera kw'aba bene data ni ukwanje kwafunguye imiryango niyo miryango yari ifunze mu buzima bwacu uyu munsi kubona abana banjye bagiye gukora graduation bari kumwe na papa wabo ni umunezero kuri njye uyu munsi kubona abana banjye bane basoje amashuri muri amerika biga prive atari leta ni amashimwe kuri njyewe ni amashimwe kuko hari igihe unyura mu butayu bene data amakuru udafitiye gihamya uza wirinda kuyavuga ujya wirinda kuvuga amakuru utosubiramo amakuru batokubaza ngo ngwino ubivuge ngo ubisobanure imana israel izumve ko abana banje bashoje mu bigo bya prive kandi dufite uburenganzira bwo kuja mu magraduation yabo kuko imana
ari nta jambo ivuga ngo rihere iziri vuga rigatinda ariko riza risohose nimba ufite ikintu kikugoye simba bwiye icanje njye singira ubuhamya bwo gufefeka ngo hari ibintu njye mvuga ikintu mu izina nimba ufite ikirenze icyo twicyo nicyo cyari kitugoye cyarashubijwe kinyuze mu kwizera kw'abantu batandukanye utambuke hano dusenga Imana Yeriko nakubonye uri duka cyangwa iyindi bazamo mutambuke tugiye gusengera abantu nimba uzi ko ufite ikintu cyananiranye gikeneye imbaraga z'Imana ishobora byose utambuke hano abakozi b'Imana bagusengere murimo gutambuka iyi ni anverope ya Revera Aloys iryo ni ituro Pastor Turwa iri ni ituro ryawe Pastor Komeza iri ni ituro ryawe Bishop Alex iri ni ituro ryawe Amen akanwa kavuza Imana kagomba guhabwa amaturo Hallelujah mukaragu Imana iri ni ituro ryawe Hallelujah lakoze b'Imana yewe kwari ukuvuga ubuhamya bwaje asigaye Imana Isirayeli mukorera musengere aba bantu buri muntu wese ibyiwe byari bimaze iminsi bizinze mwuka w'Imana byinjiremo abizingure batahana amashimwe binjire mu miryango ifunguye Imana ibahe umugisha murakoze